N'abaturage bo mu murenge wa Gisenyi wa karere ka Rubavu banenga imyitwarire y'umunyerondo witwa Masorobo ngo afashe umwana w'imyaka 15 akamukubita yamugeza ko ngo yigeze kumutuma kujya kwiba ngo uyu mwana akabyanga. Abaturage babibonye bakavuga ko ngo bari guhonyora uburenganzira bw'umwana. Bira na makosa cyane aramuhohoteye ahubwo ari kushaka kumwicira muki mu baturage. Aba bashinzwe umutekano hano mu mugi wa Rubavu n'abantu inyangamugayo batari seriye barikora ubugome cyane birirwa bambura abantu ibintu byabo mbese bari guhohotera abantu cyane. Ntabwo byo nzi ngebyo ava amora ntabwo ari bwo bwa mbere niyo nambaraga n'iniforome abantu bakabafata nanjye azaga kundeba no kwishura kajyana kumfungisha akavuga nanjye ndi marine. Ikibazo cy'umwana avuze nge nakibonye ejo bundi hari mu gitondo hano bafatirwa abana b'inzererezi barindwi. Uyu mwana ahetse igikapu n'amaka agiye ku ishuri aravuga ati uyu mwana mujyanye tuvinwe turi imfubyi mwijya kumufunga birangira umusaza amufungisha ku mwana baramurekuye. None yiba rero guhura n'akamukubita uno mwana ikibazo afite ni iki muramufasha ki mu murengera cyane. Abo baturage bakomeza bavuga ko ngo nubwo uyu mwana urazira mu mujyi wa karere ka Rubavu ngo abiterwa n'ubuzima bw'ubupfubyi atajya yiba. Hano bantu bantu ni benshi hari umuntu ugushinja ko wamwibye nyine uyu mwana ikibazo ahubwo umva nkubwire ntabwo tuzi uwagutumye ntabwo tuzi ikinyamakuru ukorera uyu mwana mumufashe irangira gutabara neza zamuha umuhini n'injoro kuko uno mwana ntacyo tumushinja. Ari umuntu yibye hano yabivuga guhohotera umwana ntabwo ari byiza. Ntabwo ari byiza kuko murabona nk'abantu b'abayobozi ko bataye agaciro ntabwo bagihereza abantu uburere. Nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo abanyerondo bo muri uyu murenge wa Gisenyi ngo bakora ibihabanye n'inshingano bashinzwe. Akazi babohejemo k'umutekano ntabwo ariko bakora ntabwo ariko bakora mabi. Ubu ni ukuvuga ngo saa tatu ijoro uhuye nabo nibo bagukomeza ugahita bakazijyana urumva nibo bagukubita nibo bantu hano bazanye mu mujyi wa Gisenyi ku buryo mva nkubwire hari umuyobozi bita Muhire ukuriye Daso njyewe nagiye kumureba kare kugira ngo muregere umuntu araye mbonye njye w'igisambo nabonye munyara gutabara yaje kumuna hari ako karenda muburo izi nkera gutabaza umujyi wa Gisenyi nibo bajura dufite urumva nibo bajura dufite. Ku murongo wa telefone BTN TV yagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu ntibyadushobokera gusa mu gihe buzagiye icyo bivugaho tuzabigarukaho mu makuru yacu ataha. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Kwinzigiye kungwaho kandi bari gucukura munsi yanjye amarubega kabwo ari munsi yanjye nareba inzu yanjye yarangiritse bino bintu bifatika mfite imbunga yuko iminsi ibiri cyangwa itatu uzasanga baturuyemo hasi. Aba ni abaturage batuye mu mbago z'Ikirombe gicukurwamo amabuye y'agaciro giherereye mu mudugudu w'Intwari. Kuri ubu ngubu bavuga ko amazu yabo yatangiye gusatagurika ndetse nk'uko babigaragaza ngo bitewe n'uko abacukura amabuye y'agaciro muri iki Kirombe bamaze kugeza imyobobo munsi y'amazu yabo ibirimo kubagiraho ingaruka bagataka bagatabaza ngo kubera ko hatagize igikorwa amazu yabo azabara igitana bakisanga imiryango itari mike ihatakarije ubuzima. Mbere ukuntu uno muranga wasadutse uturutse muri ahirya kandi amazu yacu ari hano umusozi waritse umusozi wigabiga wa kabiri amazu yacu yaritse reba ukuntu uko byabaye uhereye hano biramanutse binyuze mu nzu uri hano hari hari inzu reba nayo iriya yo hirya nayo nayo yasenyutse aha ngaha bayikuyeho imaze gusenyuka natwe yacu ni gutya ko yameze ni gutya ko yabaye. Impungenge zo mfite mu nzu nashyizemo amabuye hasi kandi ngura ni urebe n'icyenda gutya cyabarutse nonga ndi kuvuga ati none
ko mugize bajya kuvuga ngo bazangurira bambira mu kwa kabiri njye kwishakira kibanza handi ageze aho ndategereza kugeza ubu kino cyumba kiri hano aha na ngunze mama we n'ahandi yaritse no haruguru mu rubaraza ahubwo ubona kuza hano niho bacururizaga niho bakoreraga buri kimwe ese ubu wahakorera abantu ubwo bakoze isatugwaho zikomeye gutyo urabona ko inzu nari nagaragaje kuyubaka ndayikomeza buriya yaranasanye inzu yigeze zaratuye ba nyiri ukoresha ibinombe ndibavuga ati reka tubimure tubakuranga ahubwo amazu yacu yose yabaye ibijenjegere iyo imashini ni ukurirwa zikara ziri kutubuza amahoro abana bacu nda amahoro bagira ni ukurara mu kibara twewe aha ngaha bano bagabo badusanze hano muri iki kinombe kino kinombe kimaze nk'imyaka igera muri 40 kiri gukora nubwo kiba kiri gukora bagenda banyura munsi y'amazu yacu nubwo banyura munsi y'amazu yacu ubutaka bwose bagenda babukuramo ikintu cyo bakoresha kimara kubukuramo ni ibiti byo bategeshaga iyo bangije gutegesha byari tugenda bisaza bana muri aha kujya bakoze cyane amazu gamwe gatangiye kwika gamwe garasatagurika buriya n'abaturage bamwe bo bimuye bamwe bo babashije kwishyura babishyuye bitewe n'uko n'abanyamakuru kuri Radio Gisenyi bari baje ariko ubuyobozi byabwirengagiza bino bibazo byacu byo tujya tugira hano reba ngajya aha ngaha niho nduye reba ngikijwe n'ibyobo aha ngaha bino byobo biri hano bino byobo bya ngaha n'umwana yagenda akagwamo nubwo bajya bashyira amazi yabo hano hepfo ni icyobo buriya amatungo yanjye batarambutse gatuya rwose rimwe ngasanga abana banjye akenshi nkunze kubagara hejuru y'ibidobo akenshi njyewe usanga ndi guhoza abana kwa muganga hejuru ya za malariya hejuru y'ibidobo by'aha ngaha izi mashini ntiwajyamisha umwana ku manywa umwana avuga ngo araryama hejuru y'urusaku rw'izi mashini turasaba perezida wa repubulika kugira ngo aturenganure ngange dufite umurimo hari ahiye abarara barakora ni ukuza bakatunyukagurira imyaka wavuga ndaho wovugira warangiza bakakubwira ngo ubutaka ngo ni ubwa leta ngo twe ngo ndaho twovugira ikirenzeho icyifuzo cyabo basaba ko ubuyobozi bw'iyi koperative semeyaki yakagombye kubabarira bakabaha ingurane ikwiye ubundi bagakiza amagara yabo bagashaka aho berekeza twe kivuye cyo dufite twewe bitewe no kuba twewe aho baratubogamiye niba badashobora kutwimura ahangaha bino bidumburi babikure hano cyangwa cyaba kera badashobora kutwima ke kumbi bashobora kuba bagifunga ahubwo kuba twe turabogamiwe nicyo kibaye cyo dufite batwimuye bakatugurira bakadukura ahangaha tukagira n'umutekano nta mutekano tugira twarawubuze turasaba perezida aturenganure kuko abaturage tumeze nabi urabona niyo batwanasinzira ntidusinzira turaraga hanze ni ukuri Gatari Jean Pierre ni umuyobozi w'iyi koperative semeyaki kuri iyi ngingo nawe ntahakana ko iki kirombe koko cyaba kiri mu mbago z'abaturage kandi koko ikibazo kinagaragara akavuga ko bamaze kubona amage n'agaciro yaba abaturage bagaragaza iki kibazo ko mu gihe cya vuba baraba bamaze kwishyurwa ibisanzwe dutanga amaraporo y'abantu twimuye tukashyize inzego z'ibanze z'akarere ndetse na RMB dufite mu nshingano iyo tugiye tugeraho yose nubwo ibyo tuyikorera ni ukumvikana n'umuturage byakwanga tukajya mu rwego rubishinzwe gukora ama expertise yo kwimura umuturage ndetse n'ubu harimo izo turimo dukorana nabo mu buryo bwo kubabarira twarabitangiye turimo turumvikana nabo kubishyura ubundi n'ubundi yabigiye mu byo amategeko ateganya hari amezi atatu aba ateganyijwe ko umuntu wamwimura ariko mu gihe wabona biteje byamushyira mu kaga twemeye no kuba twamwimura tukatumushakira aho atuye kugira ngo igikorwa kigende neza mu gihe abaturage bakirindiriye kwishyurwa ngo babe babasha gukiza amagara yabo n'ababo basaba ko iki gikorwa cyakabaye cyihutishwa ariyo mpamvu turimo kugerageza kuvugana n'ubuyobozi bw'aka karere ka Rubavu kugira ngo butubwire ingamba bufite nimba abaturage baraba bakodeshejwe n'igihe biraza gutwara ubwo haragira icyo batangaza tukaba tuzabigaruka mu makuru yacu ataha BTN TV mu murenge wa Nyamyumba mu karere ka Rubavu Ndindahiro Valensi Papi ikibazo gikomeye abagore b'inaha niko bameze hera ku wa mbere ku itariki ya mbere akarinda agera ku itariki ya nyuma y'ukwezi akibera mu kabari
Urutonde rutangazwa n'ubuyobozi bw'uyu mudugudu w'Ibiza rugaragaza ko bafite umubare w'abagore bagera kuri 7 ngo biyemeje kwibera mu kabaro ubuzima bwabo bwa buri munsi, ariko ngo aba bagore usanga iyo bamaze gusinda batangira guteza ibibazo bitandukanye muri bagenzi babo. Uyu numwe mu bagabo bafite umugore ubarizwa muri aba 7. Abagore bibera mu kabari n'abasinzi pe. Abagore n'abasinzi ku buryo inzugi zose araza nta kuvuga ngo arakinguza no gukubita atura mu nzu. Saa 5 saa 6. Hari inzoga bita kwete. Izo ngizo nizo zigiye kumara abantu. Kandi ni inkorano. Abagize komite y'inama y'igihugu y'abagore muri uyu mudugudu bo batangaza ko ngo badahwema gutanga raporo y'abo bagore usanga barananiranye, ariko nanone bakababazwa n'uko usanga bagaragaza iki kibazo ariko ngo inzego z'ubuyobozi ntizigira icyo zibafasha, dore ko bagaragaza ko ngo bamaze gutanga raporo zigera ku 10 bazishyikiriza ubuyobozi bw'aka kagari, ariko n'ubundi ngo ntihagire igikorwa. Amazina nitwa Nyirambonimana Odeta, hanyuma njyewe ndi perezida wa Senefo w'Ibiza. Abagore imyitwarire yabo iraturambiye. Abagore baratunaniye. Abagore birirwa mu kabari bakarara mu kabari, niyo ugize ngo uramuvugisha ahita afata inkono akaza kugukubita. Twagira ngo tubibwiye na mudugudu, mudugudu nawe ntagira ikintu adufasha. Tukandika impapuro, akagari kakadusaba impapuro z'abo bagore. Tukazandika tumaze kugezaho impapuro 10. Nta kintu badufasha. Baratwihorera. Hanyuma ubundi ubwo natwe batwihorera rero tugategereza. Rero twebwe nka Senefu bakaduha inshingano ko tugomba kugenda abo bagore tukabakura mu kabari, hanyuma tugatanga raporo ku badukuriye, hanyuma nyine bakabaganiriza. Niyo tugerageje rero kubegera ngo tube twababwira ati bimeze gutya mugomba kugenda gutya, bamwe barana dutuka akatubwira ati twebwe mujye mutuva imbere twaribabariye. Iki kibazo ubwo abaturage bakigaragarizaga ubuyobozi bw'uyu murenge wa Rukara, hahise hatabwa muri yombi bamwe mu bagore babiri babarizwa muri aba 7, ndetse umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Rukara atangaza ko n'abasigaye bagiye gukurikiranwa, dore ko agaragaza ko iki kibazo batari bakizi ku rwego rw'ubuyobozi bw'umurenge. Yego, nk'uko babivugiye aha mu nama ni ubwa mbere tucyumvise nk'ubuyobozi, ariko bavuze ko hari abagore bagera kuri 7 bari muri uyu mudugudu bigize intakoreka, bahora mu tubari barwana. Komite ya Senefu, inama y'igihugu y'abagore ku rwego rw'umudugudu, igaragaje ko hari raporo bahaye akagari. Tugiye kuyikurikirana rero turebe abo babyeyi, tuvugane nabo bagirwe inama, ariko badahindutse bafatirwa n'izindi ngamba. Iyo hajemo gukubita kiba cyabaye icyaha, bashyikirizwa n'inzego z'ubutabera. Gusa kugeza ubu ntabwo turabona uwo bagaragaza ko yaba yarakubiswe bigaragara, ariko twe mu rwego rw'ubuyobozi tugiye kubanza gutanga inama kuri abo badamu. Mubonye ko hari n'ababiri muri bo tugize amahirwe yo kubona hano, tugiye kubanza twicane nabo tubagire inama y'imyitwarire, kuko bigaragara ko bafite imyitwarire mibi aho batuye muri bagenzi babo yo kurwana no guhungabanya umutekano. Hanyuma nyuma yaho bazakomeza kwigishwa, ariko nibyanga hazafatwa n'izindi ngamba zijyanye no kubahana. Ubu businzi bukabije hanini ngo bukunze kugaragara muri santere ya Gitarama, aho abaturage bavuga ko ngo usanga hacururizwa inzoga z'amoko atandukanye, ndetse ngo zimwe na zimwe ngo usanga zitujuje ubuziranenge. Akaba ariyo mpamvu basaba inzego zitandukanye zibishinzwe ko zagira uruhare mu kubafasha mu guhangana n'iki kibazo gikomeje guteza amakimbirane atandukanye. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Kayonza.